nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'ico kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda ntukanambabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuza amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. None icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Nanjye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wa Yesu Kristo. Uno munsi umwami wa Yesu Kristo yasubiriye kutugirira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye kugira ngo adufashe kwitegurira ukuza kwe tutazasigara mu isi. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icyicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye rero utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ko ari ibintu byose bituma tuva ku Mana tukayimura mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamishaho ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wa Yesu atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari kwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twayimana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugura guhora twiteguye nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntabwo tuzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira, ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana, hanyuma bakagwa bakabivamo.
haba gukomeza amategeko y'Imana ariko kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikubiye mu gice cya mbere cy'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ati muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo atugira nuko tugomba guhora turi maso. Aratubwira ati mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana kuko ijuru yatwaranirwa kandi intwarane bizarigishamo imbaraga. Igice cya kane kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko tugomba kwirinda uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ibi bice uko ari bine twabiganiriye mu buryo burambuye. Mu biganiro bibiri biheruka twatangiye kuganira ku gice cya gatanu cy'impanuro Yesu Kristo aduha kugira ngo tutazatungurwa no kuza kwe. Nacyo ni iki? Umwami wacu Yesu Kristo aratubwira ati mube maso musenge. Iyi mpanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha yanditse muri Luka mu gice cyaho cya 21 ku murongo wa 34 na 35, aho yatubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si. Uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu, bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka batagitekereza ku Mana, ahubwo bahora batekereza ku maganya y'iyi si. Amaganya nayo muri ino minsi arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana bubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho ni atwegereza Imana, none imbaraga z'Umwuka Wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda n'ikibi n'igisa naco. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Nagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si, kandi Mwami Yesu akaba aratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishura ku bibazo 7 bikurikira. Icya mbere, gusenga ni iki? Icya kabiri, umumaro wo gusenga ni uwuhe? Icya gatatu, ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Icya kane, inzitizi z'amasengesho ni izihe? Icya gatanu, ni ibiki tugomba gusengera? Icya gatandatu, dusenga dute? Icya karindwi, ubwoko bw'amasengesho ni ubuhe? Mu kiganiro Kanguka 25 twaganiriye mu buryo burambuye ku gusenga icyo ari cyo n'impamvu zo gusenga. Mu biganiro bya 26 na 27 twatangiye kuganira ku kibazo cya gatatu kijanye no kumenya abo Imana ishaka ko bayisenga bari bo. Abo Imana ishaka ko bayisenga hari ibyo bagomba kuba bujuje. Ibyo nabashije gusobanukirwa nibi bikurikira, kandi buri wese ashobora wishyurirwa kuri icyo kibazo ibindi bibazo bijanye naco. Igikuru nuko imitima yanyu ikanguka ikabitekerezaho kandi ikigira inama y'ingamba mufata
kugira ngo Imana ishimishwe nuko muyisenga. Ndifuza ko buri wese uje gusenga Imana ko yahubanganya umutima w'Imana igahagurukira kumusubiza. Imana rero yishimira gusengwa n'abejeje, ikishimira gusengwa n'abemeye Yesu Kristo bakamwakira, bakamwizera kandi bakagumana nawe. Imana kandi yishimira gusengwa n'abayubaha bakita ku izina rye. Abandi Imana yishimira ko bayisenga n'abatoni be bari kumwe nayo. Imana kandi yishimira gusengwa n'abatuje. Imana yishimira gusengwa n'abayishima bahora bibuka ibyiza ibakorera. Imana kandi yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira abandi. Imana kandi yishimira gusengwa n'abanyakuri, igakunda kandi gusengwa n'abo yemera. Mu kiganiro cya 26 twaganiye ku gice kijanye n'uko Imana yishimira gusengwa n'abejeje. Mu kiganiro cya 27 twavuze ku gice kijanye n'uko Imana yishimira gusengwa n'abemeye Yesu Kristo bakamwakira, bakamwizera kandi bakagumana nawe. Muri ico kiganiro nyene twatangiye kuganira ku kungena Imana ishimishwa n'amasengesho y'abayubaha. Twavuze ko abubaha Imana ko arabava mu bibi. Tuvuga kandi ko arabatabara bakene. Tuvuga kandi ko arabaha Imana ibyayo ntibayibe, bagakorera Imana batayiriganya, kandi bagakorera Imana mu mpano zabo. Kubaha Imana ko ari ukuva mu bibi twabiganiriyeho mu kiganiro cya 27. Mu kiganiro cya 28 niho twaganiriye ku gice gisobanura ko kubaha Imana ko ari ugutabara abakene. Twavuze ko tugomba kugira abandi urukundo n'impuhwe, tukababarira abatagira kivurira. Twashimikiye kandi ku itorero muri rusange ko kubera ko nta rukundo ruturimo, nta mpinduka nziza tubasha kuzana muri ino si. Ubwicanyi, ubusambanyi, ubutinganyi, ubujura, kwishyira hejuru no kwikakaza nibyo bisigaye biranga abari muri ino si. Itorero ry'Imana twisuzume. Imana iduhamagariye kugira urukundo kugira ngo ibashe kuduturamo idukoreshe. Noneho ubwami bwayo buba ari bwo buganza mu mitima yacu. Ni naho tuzayisenga ikatwumva, niho tuzayihamagara ikatwitaba, n'ahandi hoho izatwihorera itwima amatwi. Mu kiganiro cya 29 giheruka twaganiriye ku gitekerezo kitubwira ko umuntu ubaha Imana ko ari uyiha ibyayo, akirinda kuyiba no kwiriganya. Twasobanuye ko Imana ishaka ko tuyiyegurira, tukayegurira n'ibyacu ndetse n'abacu. Irashaka rero ko tuyegurira imibiri yacu, imitima yacu, umutungo wacu, umwanya yaduhaye wo kubaho ndetse n'ubwenge bwacu, ubuhanga n'impano yaduhaye. Umuntu tuyegurira Imana ngo imukoreshe, ntayegurire n'ibyo yamuhaye byose kugira ngo ibikoreshe mu murimo we, kandi umurimo we ukaba ari uwo kubaka ubwami bwe muri ino si. Ntabwo aba yubaha iyamuremye, imuha ibyo byose kubw'ubuntu bwayo. Nimba twima Imana ibyayo, natwe ntizadutega amatwi, izatwihorera. Ikibo cyuzuye kandi gitsindagiye tugeramo Imana nico natwe itugereramo. Uno munsi turashishikara kuganira ku myitwarire igomba kuba ituranga kugira ngo Imana ihagurukire kudutega amatwi igihe cyose tuyisenga, ndetse ishimire no kudusubiza mu bibazo byacu tuyibaza. Ibyo tuganira uno munsi ni ibitekerezo bikurikira. Imana yishimira gusengwa n'inshuti zayo zigumana nayo. Imana kandi yishimira gusengwa n'abatuje. Icyambere tugiye kuganiraho rero, Imana yishimira gusengwa n'inshuti zayo zigumana nayo. Urukundo dufitiye Imana nirwo ruduhindura inshuti z'Imana, kandi inshuti zikundana ibihe byose. Gukundana ibihe byose bigaragazwa n'umwanya abakundana bahana, bagakunda kugumana no gusabana. N'Imana nuko
ija yishimira kugumana natwe. Kandi uko umuntu atindana n'Imana ndetse akagera no ku rugero rwo kugumana nayo bakabana karamata, niko ubucuti hagati yabo bukomera. Urumva rero inshuti ntiyakuvugisha ngo upfunge amatwi, ntiyagutabaza ngo ureke kwitabara, ntiyakomanga ngo ureke kwikingurira. N'Imana rero nuko ntabwo ija yirengagiza inshuti zayo. Iyo bakoroye Imana iravuga iti mpore bane banje, iyo batatse iratabara, iyo barize irabahoza. Kandi hano twavuga ko kugumana n'Imana ni ukuyihoza mu bitekerezo byacu, tukayishikamisha mu mitima yacu, tugakurayo ibindi byose byabasha kudushishikaza bikimura Imana mu bitekerezo byacu. Ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 64 ku murongo wa 4 riratubwira riti, ubonana n'unezererwa ibyo gukiranuka kabikora, n'abagendera mu nzira zawe bakwibuka. Imana rero dukurikije iby'iri jambo ritubwira, ntisabana n'abantu bose, isabana n'abirinda ibibi, bakagerekaho no guhora bayibuka, bakayihoza mu mitima yabo. Kandi umuntu ahoza ku mutima uwakunda cyane. Imana rero isabana n'abayikunda cyane, bakayigira iya mbere mu buzima bwabo kubwo kuhora bayitekerezaho. Muri Zaburi ya 24 ku murongo wa 3 n'uwa 6, Dawudi yarabajije Imana ati, ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde uzahagarara ahera hawe Mana? Inyishu yabonye niyi, utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro, ntarahira ibinyoma, uwo niwe uzahabwa umugisha n'Uwiteka no gukiranuka abihawe n'Imana y'agakiza ke. Abayishaka ni bene uwo, abashaka mu maso hawe Mana ya Yakobo. Umusozi w'Uwiteka n'ahera he naho hantu hose abantu basengera, baba ari benshi cyangwa umuntu wese ku giti cye. Mu byo Imana itwifuzaho imbere y'uko tuza guhagarara imbere yayo tuyisenga, si uko dukiranuka gusa, ni nuko imitima yacu itaba yerekeje ku bitagira umumaro, ahubwo ikaba yerekeje ku Mana no ku ijambo ryayo gusa. Ibiri mu isi byose bikunda kudutwara imitima, kandi nta mumaro, kuko byose ni by'umwanya muto, bishira mu kanya gato. Igifite icyo kimaze n'Imana yacu n'ijambo ryayo, kuko bazahoraho iteka ryose. Twirinde rero kwirukanga inyuma y'umuyaga, ahubwo twikomereze ku Mana. Abanyisirayeli mwagize ngo icyatumye Imana igeraho ibima amatwi kugeza naho ibagabiza abanzi bakabarimbura n'igiki? Nta kindi, nuko bahora bararikiye ibyo barya muri Egiputa, noneho imitima yabo ikava ku Mana, bakibagirwa n'ibitangaza byose yari yarabakoreye, bagahindukirira izindi mana z'inyamahanga, izo basengaga kera. Muri Ezekiel 6 ku murongo w'8, Imana ibwira abacitse ku icumu bo muri bo iti, narabarokoye kugira ngo mbamenyeshe icyamenaguye umutima wanjye, kigatuma mbima amaso yanjye n'amatwi yanjye, ni imitima yanyu irarikira yanyimuye. Kwimura Imana mu mitima yacu nicyo kintu cya mbere kidutandukanya n'Imana, kigatuma Imana nayo iduta, ntibe ikitwumva, ntibe ikitwitayeho. Mu by'ukuri twarasobanuye kenshi ko kurarikira ko ariyo shingiro y'ibyaha byose. Urumva rero ko umuntu yimura Imana abatandukanye nayo, kuko Imana ntibana n'abanyabyaha, nta nubwo yabasha kuba inshuti zabo. Murinde imitima yanyu rero, mwitwararike ibitekerezo byanyu bidahora biyembayemba, bihamishe hamwe ku Mana no ku ijambo ryayo, niho muzuzura. Iyuzuze n'Imana rero, mubone kuba mu buntu bwayo, niho Imana muzayisenga ikabishimira. Hora muganirira n'Imana yanyu mu bitekerezo byanyu, mureke kuganira n'ibibazo byanyu, mureke kuganira n'amasezerano mwahawe,
mureke kuganira n'abantu nk'amwe, mureke kuganira n'ibiryo cyangwa n'inzoga, mureke kuganira n'abababaje n'ibindi n'ibindi. Ibyo mubasha kuganira nabyo ni byinshi, kuko icyo mugomba kumenya ni uko ibyo uhora uganira nabyo ukabiganirira nabyo mu mutima wawe nibyo bigukoresha, kandi cyambere byonona muri wewe ni ukwizera kwawe. Umuntu utizera ntabasha kunezereza Imana, kandi umuntu utizera ntabasha gukora ku mutima w'Imana. Kandi turabizi ko Imana idasubiza amasengesho adakoranywe kwizera. Ijambo ry'Imana muri Yesaya 61 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku wa 14 riradusobanurira neza ibitegereje abatizera Imana, abo ngabo bayimuye ibyo ari byo. Riratubwira riti, ariko mwebwe abimuye Uwiteka mukibagirwa umusozi wanjye wera, mugatereka Gadi ntango, nzabategekera inkota namwe mwese muzakira bugufi kwicwa. Kuko ubwo nabahamagaraga mutitabye, kandi ubwo nababwiraga ntimwumviye, ahubwo mugakora ibyo nanze, mugahitamo ibitanezeza. Nicyo gituma Umwami Imana ivuga iti, dore abagaragu banjye bazarya naho mwebwe muzicwa n'inzara, abagaragu banjye bazanywa naho mwebwe muzicwa n'inyota, abagaragu banjye bazanezerwa naho mwebwe muzakorwa n'isoni. Dore abagaragu banjye bazaririmbishwa n'umunezero mu mutima, naho mwebwe muzarizwa n'agahinda ko mu mutima, muborozwe n'imitima ibabaye. Kandi abatoni banjye bazashira kera bishimira imirimo y'intoki zabo, ntibazaruhira ubusa, kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho bose. Maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara, kandi bakivuga nzumva. Murumva rero ko ano magambo ya Bibiliya atweruriye akatubwira ko abimura Uwiteka ko ari abanzi be. Abanzi b'Imana rero nta cyiza kizababonekaho, ubuzima bwabo bwuzuye imibabaro n'agahinda. Ariko abatoni be bazahirwa, kandi bazahirwa bo ubwabo n'abana babakomokaho. Maze ngo ubwo bazaba bataratabaza Uwiteka azabatabara, kandi bakivuga Uwiteka azavuga ati, ndi hano bane banjye. Rero nta bundi buhanga buhari, nta bundi bwenge buhari bwo kugira ngo ube inshuti y'Imana, ni uko ugendana nayo. Ni ukuvuga ko ari ugomba gushikamisha umutima wawe yonyine, kandi ugakora ibyo gukiranuka, niho Imana izakwishimira. Nimara kukwishimira, amaso ye n'amatwi ye ntabwo bizakuvaho. Mu ngoma za 2 mu gice cyaho cya 15 ku murongo wa 2, ijambo ry'Imana yatubwira riti, Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, ariko nimumuta nawe azabata. Nimushaka rero kuba inshuti z'Imana, mukaba inkoramutima zayo, mube kumwe nayo. Ntimukamwimure mu mitima yanyu naho byagenda gute. Niho Imana izabaha ibyo mwifuza byose, ikagerekaho no kubaha amahoro n'umunezero, ndetse n'ubugingo bw'iteka ryose. Umwami wacu Yesu Kristo ubwe yaratubwiye ati, uwo tutabana n'umwanzi wanjye, uwo tudateranyiriza hamwe arasandaza. Iri jambo turarisanga muri Matayo mu gice cyaho cya 12 ku murongo wa 30. Umwami wacu Yesu Kristo yarabivuze ubwe ko uwo batari kumwe ko ari umwanzi we, kandi ngo uwo batari kumwe ibye biranyanyagira. Ni kuvuga ko nta n'umugisha aje agira, ibye birasanzara, ibye bigapfapfana. Nawe yasenga Imana ntiyamwumva kuko yihinduye umwanzi wayo. Nuko rero nakwanzura kino gice mvuga ko umunyamahirwe ko ari uwikomereza ku Mana, akayishikamisha umutima we, nk'uko muri Yesaya 26 ku murongo wa 3 ijambo ry'Imana yatubwira ngo, uza gushikamisha umutima uzamurinda, aba amahoro masa kuko akwiringiye.
ni ukuvuga yuko uwerekeje umutima ku Mana ni nawe ufite ukwizera. Abizera rero nibo nshuti z'Imana. Abadafite ukwizera baba bari kure y'Imana, baba ari abanzi b'Imana, ni nabo bari ku rutonde rwa mbere rw'abazarimbuka. Twitonde rero tutazagwa mu kaga kandi twitwa ngo turakijijwe, kuko twimuye Imana mu mitima yacu hanyuma tugashishikara kwibwira ngo turi abana b'Imana. Ikindi cya kabiri tugiye kuganiraho ni uko Imana yishimira gusengwa n'abatuje. Imana yishimira gusengwa n'abafite imitima ituje itarimo urusaku. Imitima irimo intonganya n'amaganya ntabwo ivugana n'Imana. Imitima irimo ubwoba n'urusaku ntabwo Imana yishimira. Nicyo gituma Imana itishimira gusengwa n'abantu nk'abo bahora babunza imitima, batagira amahoro n'umutekano muri bo. Abantu bahura n'ibibazo bagata ubwoko, bagahora biganyira babwira abahita bose ibibazo byabo, bagahoza induru ku munwa. Abo rero Imana ntije bishimira. Ijambo ry'Imana muri Yesaya 30:15 riratubwira riti, nimugaruka mugatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nimo muzaherwa umugisha, nimo muzaherwa imbaraga. Mwibuke ko inkike z'Yeriko zija kuriduka, Imana yabwiye Abanyisirayeli ngo bazenguruke bucece inshuro 7. Bamaze kubikora uko Uwiteka yababwiye, zararidutse. Abanyisirayeli bamaze kuva muri Egiputa, babona Farawo n'ingabo ze zibakurikiye, baratinya batangira gutaka no gutukana. Noneho Mose arababwira ati, mwitinya, mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Iri ni ijambo dusanga muri Yesaya mu gice cyaho cya 14 ku murongo wa 13 n'uwa 14. Buriya guceceka niwo muti w'ibibazo, kandi kugira ibanga muri byose nibyo Imana yishimira. Buriya Imana ntiyishimira abantu bahora basakuza mu bibazo, abantu bahora basabiriza. Imana igihe cyose hakira abantu hanze amaso usabiriza izakwihorera, kugeza aho uzamenya ko abantu ntacyo bakumarira atari Imana ibishatse. Niyo rero ugomba guhanga amaso, ikaba ariyo ubwira ibyawe byose. Ijambo ry'Imana ribitubwira neza mu Bafilipi mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 6 n'uwa 7 riti, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko rero amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Yesu Kristo. Imana irashaka ko ariyo mwiringira yonyine, mukayibwira mwibanga ibibagoye byose. Imana igira ibanga cyane, irashaka ko natwe tuyigirira icyizere, kuko ntizadushira hanze ngo idukoze isoni, ahubwo izatugwanirira ivuguruze imigambi yose Satani yaradufiteho. Kuko mufite amahoro, ndashima cyane ko yambonye akashyigikira. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Zaburi mu gice cyaho cya 37 ku murongo wa 5 kugeza kwa 9, ijambo ry'Imana yongera rikatubwira riti, ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, aba ari we wiringira niwe azabisoza, kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umuco, n'ukuri k'urubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu. Turiza Uwiteka umutegereze wihanganye, ntuhagarike umutima nubona ibyiza mu rugendo rwe,
n'umuntu usoza inama mbi, kuko abakora ibyaha bazarimburwa, ariko abategereza Uwiteka niwe bazaragwa igihugu. Reka umujinya, va mu burakari, ntuhagarike umutima, kuko icyo kizana gukora ibyaha gusa. Kuko abakora ibyaha bazarimburwa, ariko abategereza Uwiteka niwe bazaragwa igihugu. Ni ukuri icyo Imana ishaka kandi kishimisha, ni uko tuyikoreza ibyacu byose, ibitubabaje byose bikamenywa nawe. Abatubabaje bose ntitubarakarire cyangwa ngo twirirwe tubavuga nabi, ahubwo tubasabire Imana ibatabare, natwe iduhe gutuza. Igihe cyose yagize ikintu kitari kugenda neza mu buzima bwacu, tugisengere dutuje. Igihe cyose tujye twibaza tuti kubera iki tutagisengera. Mukunde gusenga mu bihe byose na hose, mwige kwiringira Imana muri byose, mu bito no mu bikomeye. Nitwumva neza ko ari Imana ifite ubuzima bwacu mu biganza byayo, tuziga kuyikoreza ibyacu byose n'abacu bose, ibitugoye byose ndetse n'ibitunezereza byose. Ibyo byose tuzabinyuramo dutuje. Uriya Aburahamu yatubera icyitegererezo. Imana yaramugerageje bimwe bikomeye by'indengakamere, imusaba kujya kumutambira umwana w'ikinege Isaka. Aburahamu ngo bwacye ajya gukora ibyo Imana yari yamubwiye. Ntawe yagishije inama, nta naho bigaragara ko yagishije inama umugore we cyangwa nyimba yarabanje kubimumenyesha. Bwarakiye mu gatondo ka kare, Imana ikimara kubimubwira, ngo ategura ibyangombwa byose, ajana n'umwana we n'abagaragu be babiri. Ariko abo bagaragu ntibigeze bamenya ibyo ari byo n'icyo bagiye gukora, kuko yabasize kure y'aho yagomba kubaka igicaniro. Yakoze ibyo Imana yamusabye, atitotomba, atinuba, atagishije inama umuntu n'umwe, nk'uko nari maze kuyivuga. Yakoreye mu cyizere ko Imana iza kugira icyo ikora kugira ngo umwana we arokoke, kuko Imana yari yaramusezeranije ko Isaka azamubera umugisha. Buriya hari igihe ushaka kubwira abandi bantu ibintu byawe, ugasanga babikwije isi n'ijuru, ubundi wabagisha inama bakakugira inama mbi zijyanye n'imitekerereze yabo cyangwa izo bongorewe na Satani. Ubundi wo kwiringirwa n'Imana yonyine, niyo yo kugisha inama, niyo yo kubwira ibyacu byose atagutinya. Ikindi tugomba kumenya ni uko Imana itishimira abantu bakorera ibintu byiza kwishyira hejuru no kwigaragaza. Imana ishaka ko dukorera ibintu mu ibanga, tumenya ko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga, ikaduha byose. Ubundi ko ari Yesu uba ukorera muri twe umurimo we, ni iki gituma twirata? Ko tutarakizwa nta cyiza twakora, ni iki kidutera noneho kwirata? Imana ntabwo ikunda abirata bamamaza imirimo myiza bo bakora. Abo ngabo ntabwo Imana ibishimira. Twirinde rero tuba abantu baciye bugufi, niho Imana izatwishimira nitwanayisenga ikatwumvira. Umwami Yesu yarabitubwiye muri aya magambo ati, mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo ari nta ngororano muzagororerwa na so mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe, nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe n'abantu. Ndababwira ukuri yuko bamaze kubona ingororano zabo. Ahubwo weho nugira ubuntu, ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya ibyo ukuboko kwawe kw'iburyo gukora, ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Iri ni ijambo dusanga muri Matayo mu gice cyaho cya 6 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 4. Hano hanze hari abakozi b'Imana bameze nk'abafarisayo n'abanditsi bo mu gihe cya Yesu Kristo. Aragenda yagira icyo akorera abatishoboye, baba arabari mu bitaro cyangwa abacitse ku icumu cyangwa imfubyi n'abapfakazi.
kandi ubwo rero ni nka rimwe mu mwaka kuri noheli. Umuntu aja nibaza nyimba abantu bakenera kurya cyangwa kwambara kuri noheli gusa. Ubundi gutabara abandi ni ikintu kigomba guhoraho. Icyo wiyemeje gikore buri munsi kuko abantu bagikeneye buri munsi. Urumva rero agahaguruka ibyo rimwe mu mwaka, agahagurukana n'isinzi ry'abantu bakaza bahinda. Kamera ari kamera sinakubwira, amaradiyo, amateleviziyo, ibinyamakuru bikabitangaza n'igikabya cinshi nkaho umenga ni ibitangaza byakozwe. Nta bitangaza birimo, uko no gukora inshingano zacu. Nico twahamagariwe gukundana, niyo kamera igomba kuturanga. Nta gitangaza rero kiba kirimo ko twatanze isabuni cyangwa korogate, kandi n'ibyo dutanga si ibyacu, n'iby'Imana iba yaduhaye. Ubundi ni Imana iba yikorera umurimo wayo. None ni gute tubyiratana? Twitonde, tugire ibanga mu byo dukora, tube bato kugira ngo Imana ibe arishirwa hejuru. Abantu baje bashima Imana, ntibaje bashima abana b'abantu. Kandi tugomba kumenya ko uwo dukorera ntabwo ari abo bantu, ni Imana tuba dukorera. Imana rero dukorera ibona byose, n'ibyo dukorera mu bwihisho irabibona, kandi niyo yo kudushima no kuzatugororera igihe kigeze. Ntitukagira ikibazo ngo hari ibyo tuzakora ntibigaragarire Imana cyangwa ngo byibagirane. Imana ifite kamera zimurika kuruta izo muri ino si. Mukunde gukora bucece kandi mukunde gukorera mu ibanga. Imana ntikunda gukorana n'abibone bishira hejuru, nta nubwo yishimira gusengwa nabo. Ikindi, umwami wacu Yesu Kristo atwigisha gusenga yaratubwiye ngo nimusenga ngo ntimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwiza ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Weho nusenga uje winjira mu nzu ubanze ukinga urugi, uhere ko usenge so mwiherereye. Nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Arongera aravuga ati, kandi nimwiyiriza ubusa ntimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro kugira ngo abantu bose babarebe ko biyirije ubusa. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ariko wehoho niwiyiriza ubusa, wisiga amavuta mu mutwe, wiyuhagire mu maso kugira ngo abantu batamenya ko wiyirije ubusa, keretse so uri ahiherereye, kandi se ureba ahiherereye azakugororera. Aya n'amagambo dusanga muri Matayo 6 ku murongo wa 5 wa 6, ndetse no muri Matayo muri ico gice nyene ku murongo wa 16 kugeza kwa 18. Imana rero irashaka ko tuba abantu bibanga, abantu bakorera ibintu byose mu mutuzo. Imana ntikorana n'abantu bahora bavugaguzwa, abantu bahora basakuza, abantu bahora bigaragaza, abantu bahora bakorera ibintu byose ku mugaragaro nkaho umenga bariho biyamamaza. Ese turashaka gutorwa nande? Nukuri hari abakorera Imana nk'abariho bakina politiki. Twirinde kandi twitonde, tumenye yuko icyogejwe imbere y'abantu ko ari kizira kuwiteka. Kandi abantu bameze batyo imitima yabo iba yerekeje kugushimwa n'abantu, bahora batekereza ku byo bakora kugira ngo bemerwe n'abantu. Ese gushimwa n'abantu Imana itakwishimiye bimaze iki? Ibyo ari byo byose imitima yabo iba yarahereye ku byo abantu babatekerezaho, kukwibaza icyo bakora kugira ngo bagaragare neza imbere y'abantu, haguhora bibaza ibyo bakora ngo banezereze Imana kandi Imana ibishimire. Abo bantu baba barakuye imitima yabo ku Mana bayiherereza ku bantu. Nta kwizera rero baba bagifite mu Mana. Umwami wacu Yesu Kristo yarabivuze neza, abavugaho abantu nk'abo aravuga ati, bakwizera bate bamaranira gushima n'abantu mu cyimbo cyo gushaka ishimwe riva ku Mana. Twariho rero tuganira ku bantu Imana yishimira ko bayisenga uko baba bameze. Uno munsi twavuze ko
mu bantu imana yishimira ko bayisenga, irakunda cyane gusengwa n'inshuti zayo zigumana nayo mu kwihoza mu mitima yabo. Twavuze kandi ko imana yishimira gusengwa n'abantu batuje, haba mu bibazo, haba mu mirimo bakora, haba mu gusenga no mu kwiriza ubusa. Imbere yo kurangiza, reka mbagezeho ubutumwa imana yampaye kubagezaho. Umutwe w'ubu butumwa ni uyu: musenge kandi mugume mu ijambo ryanjye, isaha y'impanda irageze. Imana ituvugishije muri amagambo iti, ndi Imana ya Isaka na Aburahamu, sinigeze mpinduka kandi sinzigera mpinduka. Ubu butumwa bugenewe ubwoko bwanjye. Igihe cy'impanda kirageze. Ni igihe cyo kunshakana umwete, ni igihe cyo kungira uwa mbere, kuko umugabo cyangwa umugore hamwe n'abana, imigambi hamwe n'inshuti mufite, sije wabibahaye. None ni gute biza imbere y'Imana yabiduhaye? Iki ni kibazo nibaza kandi nanjye ndiko ndababaza. Mwicishe bugufi muri byose, kandi ntimwibagirwe kwitegeko rya mbere ko ari ukunkunda n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose, kandi kunkunda mukandutisha byose na bose bigaragazwa n'umwanya mumpa. Murashaka gutera imbere gute ata mwanya mumara imbere yanjye? Ni munsenge, mumpimbaze kandi mungarukire. Imitima yanyu iri kure, yatwawe n'ibibateye ubwoba, yatwawe n'irari ribabamo, yatwawe n'icyubahiro cyanyu muri kwishakira. Bari hehe abiheba bakitanga? Mwiyibagirwe nzabibuka. Ntimukikunde mu ngamba mufata, mujye muhitamo ubushake bwanjye. Ni iki nakora kandi? Icyakora ibyo bisaba ko muba munzi kandi ndi mu ijambo ryanjye, kandi abazaguma mu ijambo ryanjye nzabana nabo. None se mwibaza ko mwatura mu ijambo ryanjye gute? Mukurisoma kandi mukaryibwira amanywa n'ijoro. Ijambo rizahoraho iteka ryose, kandi niryo ribamenyesha ubwiza bwanjye. Mu gusenga, mu kwiyiriza ubusa, mufate urugero kuri Mose, Daniel, Nehemiya ndetse n'umwami wanyu Yesu Kristo, mu gushyira mu bikorwa ibyo Bibiliya ibasaba gukora. Muzatura kandi mu ijambo ryanjye, mu kwiyiriza ubusa ndetse no mu gushyira mu ngiro ibyo Bibiliya ibategeka. Umwami wacu Yesu Kristo aduhamagariye gusoma ano magambo ari muri Bibiliya ngo tuyasome twitonze, kugira ngo dukomeze dusobanukirwe na buno butumwa. Musome Yohana igice 8 kuva ku murongo wa 30 kugeza ku wa 32. Musome Matayo igice cya 6, icya 7 n'icya 8. Musome ibaruwa rya mbere ryanditswe na Petero igice cyose cya 3. Mwongere musome muri Luka igice cya 22 kuva ku murongo wa 40 kugeza ku wa 46. Telefone zanje ni 0788 517454, 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone, ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri Radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo.
ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshye. Icyakora hano i Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farumasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twifuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari imirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe Kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, Icy'igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Nagakiza kawe, imbabazi zawe n'izibihe byose, urukundo nkunda ruhora rungoboka. Yesu, Yesu uramagije, Yesu, Yesu uramagije. Oh, danyuzwe n'agakiza kawe, imbabazi zawe n'izibihe byose,
ziratoha n'inzabibu ntizera imbuto bagahingira ubusa imyelayo n'imirima ntiyera imyaka n'intama zigashira mu rugo n'amashakabura mu biraro n'akabuza ko nishimira Uwiteka inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza akanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza akanyinyegeza kuko nagenda ntukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe ndi jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza ko koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe